Cyangwa se ngo wumve. Iyo umuntu ari gusengesha umwuka, arasenga kugera ku rwego yirenga we, agasengera na bene se. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Haleluya! Ibyo bigukururira ubuzima ndetse ukabukururira n'abandi. Petero yarafunze, bene se nibo bamusengeye kuko atarabishoboye. Ntabwo yavuye muri gereza se? Eh? Haleluya! Yakuwemo n'iki? Yabande? Ntabwo ari aye. Ahubwo isengesho, ndi sure ko neza ko ntabwo rijya rigira umupaka. Iyo urisenze ukaryohereza, rigera aho ryagakwiye kuba rigera. Haleluya, haleluya! Reka dusenge, iminota yagiye, ariko birakwiye ko dusengesha iki? Umwuka iteka, tugasenga ubudasiba. Karindwi ni ugusenga ubudasiba, ku manywa na nijoro. Haleluya! Hanyuma icyitonderwa ngira ngo dusengeremo ni iki ngiki. Haleluya! Ntabwo bihagije kumva ijwi ry'Umwuka Wera ngo nuko agukoreramo, ahubwo ikintu gikomeye ni ukumwumvira ndetse ukumva ibyo akubwira, kubera ko ibyo byose ushobora kuba ubifite ariko waranze kumva. None se Mwuka Wera yagira ati? Haleluya, haleluya! Nta kindi yakora usibye kwigendera. Rero ndabasaba kugira ngo kumugira bijyane no kumwumvira, kandi twumvire amategeko atubwira. Ibyo ngibyo bizadufasha kandi bizadufubika kugira ngo twe gupfa. Haleluya, haleluya! Nagira ngo rero dusenge, dusenge, ariko kandi ibi bintu mubizirikane, mwongereho ibindi mwari muzi namwe ubwanyu mwifitiye, ariko iri jambo ni iryo kwizerwa, kandi Imana yakuzanye ahangaha yagira ngo ahari wumve. Abantu benshi bagwa mu bintu bibiri: kudakumbura guterana kwera, si umwuka w'Imana ugira gute ubizana, kuko arabikunda. Ikindi cya kabiri, kudasenga no kwiriza ubusa. Icyakora urwara birumvikana. Haleluya! Hanyuma reka duhaguruke dusenge kubw'icyifuzo buri wese yaba agize muri iri jambo, kugira ngo kandi dusenge Imana. Imana ibafashe. Ndumva nasoreza aha ngaha kugira ngo tuze kugira umwanya kandi wo gutaha. Imana ibafashe. Rusumba izuba, risumba ukwezi, ngo ndetse n'ikuzimu naho rugerayo. Ushimwe kandi uhimbaze cyane yuko udutegurira ibyiza kandi birenze. None natwe muri uyu mugoroba hari byinshi waduteguriye. Imitima yacu iturijwe no kumva izina ryawe no kumva ijambo ryawe muri uyu mugoroba. Nimero umucyo wawe umurikira ubwoko bwawe. Uyu mwigisha ugiye kutwigisha ntaba ari wowe, uko izina ryawe rishyirwe hejuru. Nimero Mwuka Wera wo mu ijuru amanukire kuri we. Ijambo agiye kutubwira si irye, ahubwo ni iryo wasize mu kanwa ke, kandi ijambo ryawe rirera Yesu, niryo dusenze kugira ngo rize rigere mu mitima y'aba bantu, maze rikore ibirenze, rikore ibirenze mu mitima yacu. Mu izina ryawe Yesu Kristo turasenze kubw'imbabazi zawe zihoraho iteka, kugira ngo ukore igishya mu mitima yacu, maze imitima yacu yuzure ibyiringiro, maze imitima yacu yuzure guhamya. Twakire imbabazi zawe, twakire kunesha kwawe. Ngwino ubane natwe Yesu, ngwino utugirire neza. Ntabwo ari twe, kandi natwe tugiye kumva ntabwo ari twe, ahubwo turakwemereye kugira ngo uganze mu mitima yacu. Mu izina ryawe Yesu, amen.